Urwandiko rwandikiwe Abaheburayo ibice 2 umurongo wa 17 na 18, ijambo riravuze ngo nicyo cyatumye yarakwiriye gushushanywa na bene se kuri byose, ngo abe umutambyi mukuru w'imbabazi kandi ukiranuka mu by'Imana, abe n'impongano y'ibyaha by'abantu. 18, kuko ubwo yababajwe no kugeragezwa ubwe, abasha no gutabara abageragezwa bose. Ibice 4 umurongo wa 12, ku ijambo ry'Imana ari rizima, rifite imbaraga kandi rikagira ubugi buruta ubw'inkota zose, rigahinguranya ndetse kugeza ubwo rigabanya ubugingo n'umwuka, rikagabanya ingingo n'umusoko, kandi rikabangukira kugenzura ibyo umutima wibwira ukagambirira. Nta cyaremwe kitagaragara imbere yayo, ahubwo byose bitwikuriwe nk'ibyambaye ubusa mu maso y'izatwaza ibyo twakoze. 14, nuko ubwo dufite umutambyi mukuru ukomeye wagiye mu ijuru, ari we Yesu umwana w'Imana, komeze ibyo twizera tukabyatura, uko tudafite umutambyi mukuru utabasha kubabarana natwe mu ntege nke zacu, ahubwo yageragejwe uburyo bwose nkatwe, keretse yuko atigeze akora icyaha. Nuko rero twegere intebe y'ubuntu tudatinya, kugira ngo tubabarirwe, tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye. Amen. Iri jambo riravuze ngo umwami wawe azi ibihe urimo. Umwami wawe azi ibihe ugize gute urimo. Kubera iki? Ubwe ubwo yaba ageragejwe atyo, abasha no gutabara abageragezwa bose. Ntabwo ari wowe ibigeragezo bihereye, oya, nta nubwo uri uwa mbere, hari n'abandi, ariko umwami wacu we byamugezeho cyane. Yesu ashimwe. Iri jambo rirakomeye, ngo ijambo ry'Imana ngo rigira ubuki, ngo kandi ngo ni inkota icyaye amugi yombi, ngo rirabaga, ngo rirabaga rigahinguranya, rigira ubushobozi bwo gutandukanya inyama n'igufa, ngo ritandukanye ubugingo n'umusoko. Imana ishimwe. Aho harimo ijambo rivuga ngo uyu munsi Imana ivangura ibintu byawe, Imana ibicangure, bishaka biba byaracanzwe n'abadayimoni, ariko Imana ibicangure, kuko ijambo ry'Imana riravangura rigasobanura ibidasobanutse. Haleluya! Ubwo yababajwe no kugeragezwa cyo, abasha no gutabara abageragezwa. Babajwe nuko abantu bakwanga, nawe yagize abamwanga, kandi baramwanga, baranamuvuga, Baravuga ngo ni ikinyendaro, baravuga ngo ni umwana w'umubaji, baravuga ngo nta cyiza cyakomoka i Nazareti. Reka nkubwire, ubwo yababajwe atyo no kugeragezwa, abasha no gutabara abageragezwa bose. Ufite ikibazo cy'abantu batakwemera, nawe ntabwo bamwemeraga, ntabwo bigeze bamwemera. Baravuze ngo ni Bezebuli, ngo ni umukuru w'abadayimoni, kandi yari umwami. Ufite ikibazo cy'abantu batakumva, hari abataramwumvaga bakamugisha impaka, ariko nyuma byarangiye acunguye isi yose. Imana ikurenze igikombe abadayimoni bari bagutegeyeho, Imana ikurenze bariyeri Satani yari yagutegeyeho, Imana ikurenze uwo mugozi utari kurenga, Imana iguhagararaho mu gihe gikomeye. Ubwo yageragejwe no abasha, Yesu arabibasha. Turashimira Imana, ntabwo abisabira uburenganzira, ntabwo abisabira uruhushya, ntawe yinginga, ntabwo ahendahenda, afite ubushobozi bwo gutabara abageragezwa. Igihe wicaye n'icyo ari cyo cyose, Yesu yakiguhagurutsamo, ntabwo ajya areba ku masaha, haba ari ku manywa na nijoro yakora. Ni umwami udasaza, ni umwami utaruha, ni umwami utarambirwa, ni umwami ushoboye. Tera haleluya! Ubwo yageragejwe atyo, arabasha no gutabara abageragezwa byose. Yo ngo namusinzira, nawe hari igihe atasinziraga kubera gucungura itorero. Bugingo we, bugingo we, Yesu mutanga bugingo, girira imbabazi. Bugingo we, bugingo we, Yesu mutanga bugingo, girira imbabazi. Imana ikugirira imbabazi, Imana igutwikira, Imana ikurinde kononwa n'ibiri konona abantu muri iyi minsi. Imana ihagarare ku bugingo bwawe, Imana igutabare ikurinde ibirura, Imana iguhagareho, Imana igutandukanye n'ibigushakisha, Imana igushyiraho ikimenyetso, ibyari bikubikiriye bikubure. Imana itanga ingabo nyinshi ku bwawe, Imana irokora ubuzima bwawe, Imana igukure mu kaga n'amakuba, Imana igukure mu manza, Imana itwikire ubuzima bwawe, Imana ikurenze igikombe gisharira, Imana yubika inama z'abadayimoni, Imana ikubita amasezerano y'abazima imbere yawe, Imana isohoza umugambi wawe ku buzima bwawe, Imana ikurinde gukenyuka, Imana ikuvure intimba n'umubabaro, Imana yubure dosiye yawe, Imana igusure ku manywa na nijoro, Imana ikuzuze umwuka wera, Imana igukore ku maso, Imana ikurwanirire intambara, Imana ikenyuza abandi igukenyeze, Imana igukuraho agasuzuguro k'abadayimoni, Imana igote ubuzima bwawe n'ubw'urugo rwawe, Imana iguharurire inzira, Imana irwara intambara zawe, Imana igukureho ibigushakisha, Imana ikubohora ingoyi waboshywe, Imana ikwibuke. Ubwo yageragezwa atyo, abasha no gutabara abageragezwa. Olete safaya lagayi rebele sasemoretaya emenasika soga anima. Ubwo yageragezwa atyo, abasha no gutabara abageragezwa bose, uko byaba bimeze kose, abasha no gutabara, abasha no kuruhura, abasha no kwibuka. Imana ikuruhure, Imana ikwibuke, Imana ikurwanirire intambara, Imana ikurinde gukorwa n'isoni, Imana iguhe igisubizo wari uri kubazwa, Imana ikurengere, Imana ikurengerane n'abawe, Imana ikurenze iminsi mibi, Imana ikurinde gukorwa n'isoni, Imana igukize amaboko y'abagambanyi, Imana ice dosiye kwangiza, Imana ikureho ibiguhumanya, amaboko yawe Imana iyahumanure none, Imana igutere. Teza intambwe none Imana ikwibuke ku munsi mubi. Ashaka ngo dusenge, ashaka ngo dusenge, ngira ngo dusenge. Ubwo yageragejwe atyo kandi abasha no gutabara abageragezwa bose. Ndagira ngo ubwire ngo ijoro ryawe Yesu ararizi, amarira wariraga Yesu arayazi. Ibibazo ufite none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Amarira urira none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Intambara urwana none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Mubwire umutima wawe arakura, mubwire umukozi w'umuhanga Yesu arakora ibyo ushaka bimewe nawe Yesu arakora. Haleluya. Yesu akumvire, Yesu akubohore imbere y'ikibazo cyawe akiri igisubizo, aho wari ugiye kunanirwa bari bashyira ubutabazi, kandi ikimenyetso cy'Imana kikuzeho, Imana iguhanagure. Yesu ashimwe. Hari ibintu Imana igiye gutandukanya abantu bari imbere y'Imana muri iki gihe gisa gitya, kirimo ibintu by'ubuyobe no kwiyoberanya no kwishushanya no kwigira ubwoba. Abantu b'Imana hari ukuntu Imana igiye kubagenza. Abantu bomatanye nayo bakagumana nayo bakemera uba, Imana igiye kubagirira neza. Kongere tuyikomere amashyi, yemera dusengane. Dore tawezi bikaitifa. Oh, haleluya. Wowe agiye kumusaba Ole kaidesirima takolega ifa shara.